mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Tera Intambwe Muhinzi Mworozi mu ndimi zigezweho z'abajene baravuga ngo wagwa nimumeze muti ndiza nashidikanya ko uri mukomeje kumererwa neza tugiye mu ishuri nk'uko mubimenyereye umunsi turaganira ku buhinzi bw'urusenda ariko by'umwihariko mu buhinzi bw'urusenda bukorewe muri greenhouse ndiza nashidikanya ko witeguye uri tayari gufata amasomo yacu kuri uyu munsi turaganira ku buhinzi bw'urusenda bukorewe muri greenhouse nta magambo menshi tugwa ikaze mu kiganiro cyacu kiganiro Tera Intambwe Muhinzi Mworozi ngende Eric Ajesh tugwa ikaze ko tubane mu kiganiro ikaze aho neza Jean Baptiste tujye aho neza kajeje amakuru y'imisi ya makuru ari meza muri Sanrep maraturusha iki ah Sanrep turaho turakomeye twabonye akavura yego ibihingwa bimeze neza navuga ko Sanrep duhagaze neza biragaragara rwose naho duhagaze biragaragara ko mumeze neza cyane rwose yego tujye kuganira ku rusenda nubundi ubuhinzi bw'urusenda nka agronome hamwe iyo bivuze mwebwe mwumva ari iki ku buhinzi bw'urusenda mwakoze cyane ubuhinzi bw'urusenda ubundi urusenda bamoko menshi ariko cyane cyane ndavuga ku rusenda duhingano muri Sanrep hano duhinga ubwoko bitwa habanero yego bw'umutuku urusenda rero habonero rw'umutuku twagerageje twebwe igihe kirekire kuruhinga tuhinga hanze tugenda duhura n'ibibazo bitandukanye ubu turi kuruhinga muri greenhouse yego niho twabonye ko urusenda rushobora kwera neza nta bibazo bivuyemo kandi tukabona umusaruro twifuza yego urusenda muri greenhouse ntabwo ari benshi babikora kandi namwe muvuze ko mwahereye kuruhinga hanze yego greenhouse na no guhinga hanze bitandukanye cyane cyane ku buhinzi bw'urusenda. Murakoze cyane biratandukanye cyane cyane nkuko nabivuze hambere twabanje kuhinga hanze tugahura n'ibibazo by'amavirusi n'ubundi burwayi butandukanye biranga usaba bura burundu dutangira kugerageza muri greenhouse tureba ko twe dusanzwe duhinga muri greenhouse imboga zitandukanye inyanya amapavuro n'ibindi tuvuga tuti se twagerageje n'urusenda muri greenhouse tukareba turagerageza dusanga muri greenhouse birakunda muri greenhouse yo bya ibazo byose umuntu ahura nabyo hanze muri greenhouse ntabyo yego ikindi kandi twabonye umusaruro mwinshi cyane kandi mwiza kandi noneho no kusoma igihe kirekire igihe twifuza ku buryo ku isoko rwose umusaruro wacu ukenewe kandi wifuza yego turaza kubigeraho kugiye n'umusaruro ukorwera igihe twa hanyuma urusenda hano muri greenhouse rwerere igihe kingana gute kugira ngo mutangire gusarura hanze ho rwerere iminsi ingahe kugira twumve murakoze cyane kubigendanye n'igihe cyo gusaba ntago bitandukanye no hanze kuko pipinyeri y'urusenda twebwe hano dukora pipinyeri turarutegura muri pipinyeri rumamo ukwezi muri pipinyeri tukarutera iyo tumaze kugemura turuteye rumara amezi atatu tugatangira tugasarura no hanze nuko no hanze rwerere amezi atatu ariko icyo kiba aho bitandukanye ni igihe rumara turusarura muri greenhouse rumara igihe kirekire rusarura mu gihe hanze twasomaga igihe gito ya uburwayi bukaburaje ibibazo bikaba bivutse yego okay tukiri kumva hamwe uko urusenda cyane cyane nko ngire habanero habanero wenda kuba tayizi ijya kumera nka pilipili ni pilipili kugira abantu bayumve yego uburyo greenhouse itegurwa turabona ni greenhouse uryiteguye harimo amabande cyangwa se ibitabo ubundi greenhouse igiye guhingwa mu rusenda itegurwa gute yo murakoze cyane twasanze urusenda ni igihingwa kirarya gikenera byinshi ku gutegura greenhouse igiye guhingwa mu rusenda bisaba yego guhinga ukahamena ubutaka ukawumena neza ukageza hasi ikindi ugashyiramo imborera ihagije ifumbire mborera ubu twagiye tuyivangamo mu mitabo turayivangamo ifumbire nyinshi ihagije ku buryo nk'igreenhouse imwe twakiragamo hafi amakamyo atanu ngo ni kuri kangahe kuri kangahe iyi ngiyi greenhouse zitwa Robinson cyangwa Quinta greenhouse ni ama greenhouse manini agezweho muri iyi minsi ifite metero 14 kuri 36 akajyamo amakamyo amakamyo atanu y'imborera yego imborera ihagije iboze neza ni nyinshi ariko natwe icyo dutegerejemo ni cyinshi yego kuko nabivuze urusenda rwose rukenera ifumbire kenera ifumbire nkuko namwe murubona kuntu rushishe rwarwariye yego ubwo rero twamara kuvanga ifumbire mu mitabo tukayizamura neza kuko imitabo igomba kuba izamuye
kuko urusenda rugira imizi miremire imanuka cyane bisaba yo ngo ahantu habe hamenye kandi imitabi bizamuye kugira ngo nunuhira nayo mazi yawe atazagenda ngo areke habe hari uburyo amazi akamuka mu butaka yego hanyuma ukomaje kuri icyo cyo buryo mutegura ayo mabande hanyuma mwamaze kuyategura mwashyizemo yamborera nta mva ruganda mukoresha urakoze cyane mu gihe cyo gutera tukoresha mva ruganda dap mu gihe cyo gutera noneho no mu gihe tukirimo gusarura cyangwa igihingwa kiri gukura ugenda ucyongeramo agafumbire nkuko navuze usenda rwose ukeneye ifumbire mva ruganda tuzishyiramo yego mwamaze kubishyiramo hanyuma gutera gutera mute urakoze hari cyone nta nahereho mvuga yego muri sunripe dukora dukora ubushakashatsi duha dukora ubushakashatsi kuko ubuhinzi bw'iki gihe ntabwo nka bwa buhinzi basogokuru ba data bakoraga kwitwa ngo urabyuka kugiye guhinga gusa ubuhinzi bw'iki gihe ukora ubushakashatsi kandi ugahora wiga twatangiye rusenda murabona ko ku mutabo hahinzemo numurongo umwe ku mutabo yego numurongo umwe ku mutabo ntabwo gutya twatangiye twatangiye tuhinga nkuko bahinga inyanya nkuko bahinga poivro tugashyira imirongo ibiri ku mutaro nyumba tuza gusanga bikaba ibihu zigacucika cyane ziganacurana urumuri turahindura dushyiramo umurongo umwe ariko nabwo dukasa nk'abazegeranye tugasiga nka hagati y'igiti n'ikindi nka santimetero nka 60-70 nabwo tubona birimo kuba zidacucitse turahindura ubu gutera twagiye ducukura umwobo hagati y'umwobo n'undi harimo metero ku mutabo none kuva ku rusenda ku mutabo umwe ugera ku wundi kundi rusenda harimo metero 1.30 ndaza kwereka handi turi kongera kugerageza kuba twakongera intera kubera ko n'ubu ngubu murabona ko rusa nk'ushaka kwegerana tukomeza twigarira tureba icyaba cyiza niki cyatuma tubona umusaruro mwiza niki cyatuma tugabanya ibibazo byo by'urumuri cyangwa byo kuba rwicucitse yego nuko yo tutera wa mwobo tukawuca mwiza kandi nkuko nari bivuze twa twabanje gufangamo imborera hasi nyuma turimo gutegura umurima ducukura umwobo mwiza munini tugashyiramo akaborera keza gasekeza tugashyiramo ya mvaruganda yacu tukavangavanga n'itaka twarangiza tukaza mu rugemwe rwiza kwatunganyirije muri pipinyeri nziza yabigenewe tugatera yego hanyuma kuri icyo kijyanye n'intera kuba umutabo harajyagaho mbere nk'uko bivuze mwakoraga n'ubushakashatsi mwateraga imbuto ebyiri ku mutabo umwe yego ku mutabo umwe ariko ubu ngubu ukaba ari rumwe ubwo ntabwo bivuze ngo mwagabanyije umusaruro urakoze cyane natwe ko twibwiraga twumvaga ko guhinga byinshi cyane mu murima cyangwa muri greenhouse aribyo bizaduha umusaruro oya igihingwa cyisanzuye ahubwo nibwo kiguha umusaruro twateraga ebyiri mu gihe mu mezi atatu zikaba zacucitse neza neza urumuri ntabwo kunyuramo bikaba ikibazo ugasanga indabo ntabwo ziri kuzaho kubera ko niri igihingwa kidashobora kubona urumuri ruhagije biyumvikana nta musaruro twabonaga ahubwo twarahombaga ubureho ubwo nkuko mubireba uko turimo kugenda tuzitandukanya nibwo ziri kuzana imiteja myiza ibyibushye n'umusaruro turimo turawubona rwose umusaruro kubuso ntabwo wagabanutse ubuhubwo nibwo wiyongereye ubu nibwo wiyongereye kuko icyo gihe wasomaga uduteja twinshi dutonya none tuasoma imiteja iringaniye minini yewe ntabwo yagabanutse rwose ahubwo umusaruro wariyongereye ku kijyanye n'imborera ubutaka tuburebye urabona ni ubutaka bujya gusa nk'ubutukura kandi wavuze ko ari imborera nyinshi tumenyereye ko ubutaka bufite ifumbire buba bujya kwijima cyangwa bujya gusa nk'umukara kubera iki ifumbire iri munsi ntayirimo byagenze bite murakoze byose byatewe n'uburyo izi greenhouse zateguwe izi greenhouse bazishyira ahantu hashije meze neza iyo turimo gusiza itaka ryo hejuru twabanje kurivanaho turasiza tugeza hasi urumva twageze ku itaka ryo hasi niyo mpamvu yatumye tuzana iyo mborera nyinshi iyo mborera twayishyize hasi ntabwo twayishyize hejuru kuko n'undi gihingwa kikeneye hasi ntabwo kikeneye hejuru ku butaka bwo hejuru ariko kuko tuzajya tugenda duhinga yambaye tuzajya tuyizamura tugenda tuyivanga ubutaka buzageraho bugire buse nk'umukara nk'uko abivuga ariko imborera yacu rwose iri hasi aho igihingwa iho imizi iyikeneye n'igihingwa uko gisa hejuru biragaragara ko gifite imborera hanyuma mwamaze gutera iyo mumaze gutera ni uguterera iyo ni iki gikurikiraho urakoze cyane ntabwo uterera iyo iyo umaze gutera akazi k'umuhinzi kubwo navuze ko aribwo gatangiye kwita ku gihingwa
mbere kwa gutegura greenhouse kwa gutegura ya pipinyeri yawe ubu nikigezeho nukurira ukwera umwana ukigejeje mu murimo hari imirimo myinshi itandukanye haruko kuhira mwana ko greenhouse yacu ifitemo uburyo bwo kuhira system yo kuhira ya drip line ukwita kureba niba nta bisambo byajemo harukureba niba nta twatsi twajemo katuvanamo harukuvanaho ibiba bibona bishaje byabaye umuhondo imirimo mundi bitangiye harukuzengurutsa harukuzirika haba harimo akazi no ntubwo umukozi ushinzwe yo greenhouse cyangwa se uwo murima abonye akazi ka buri munsi ntabwo uterera iyo ngiyo ku kintu ukomoje harimo kuvuga ati nkurira ariko tuzi ko kugira umwana rerwe haba harimo no kurya kandi kurya indyo yuzuye cyane uretse yambore atuba twarakoresheje dutera igihingwa cyacu kiba gikene hari izindi ntungagingwa zongerwamo muteramo yari ifumbire mukoresha bigenda bite yego nabivuze mu gihe cyo gutera dukoresha imborera tugakoresha na DAP yego kwenda ntago ndi buje muri science cyane buri ntungagihingo uko zikora ariko uko igihingwa kigenda gikura hari ntungagihingo gikenera bitewe n'urugero runaka iyo kikiri gitoya to dukeneye ko gishisha ubwo dushyiramo intungagihingwa zishishisha wenda bakoresha igifaransa na azote ifumbire zikungahaye kuri azote cyangwa se bakoresha icyongereza nitrogen iyo fumbire ifumbire zikungahaye kuri izo ntungagihingwa iyo zikiri ntoya nizo dushyiramo kugira ngo igihingwa cyacu gishishe iyo kiri kugenda kizamuka gitangiye kuzana ururabo imiteja dukeneye izindi ntungagihingwa zizarira rwa ururabo intungagihingwa zizarira imiteja icyo gihe dukeneye potassium intungagihingwa zikungahaye kuri potassium ubwo tukazishyiramo uko dukomeza igihingwa kigenda gikura ntabwo uhita urekeraho ngo nabishyizemo imiteja yajeho ngo ndarekeyeho nkuko nabivuze dusoma igihe kirekire tukoma kugeza tukongeramo ifumbire tuba dufite gahunda yo gufumbira akabyo tugenda dukurikiza yego izi senda ziraziritse kubera iki ziziritse muzirika kugiye kugiye urakoze cyane ziraziritse kubera kutaziziritse zagwa zinarimiripe zifite imiteja myinshi zifite amashami yuzuye imiteja tugomba kuzizirika ukimara kutera urusenda nyuma y'ibyumweru bitatu ugomba guhita uzizirika kuko zatatangiye kuzana amashami arimo kuza ugomba guhita uzizirika wamara kuzizirika mubona harimo uburyo nka bubiri bwo kuzizirika hari imigozi izamuka hari n'imigozi itambitse ku mpande kugira ngo amashami yo kuza cyane cyane mu nzira mu nzira habemo aho umuntu ashobora kunyura asarura akora indi mirimo ndetse kandi n'urumuri rubashe kumanuka ngo rugeremo ahantu hose ubwo rero ku mezi ku byumweru bitatu tuzazirika amashami azamuka noneho mu mezi atatu nibwo dutangira gushyiraho imigozi itambitse kugira ngo ruse nk'aho rwisanzura yego ndakomeza kugendera kuri ibyo ndi wavuze yuko ari ukurera mu kurera habaho kugabura kugira ngo igihingwa gikure ndetse no kumuni nako bigenda ariko kandi habaho n'igihe umuntu ashobora kurwara ibyo nk'abantu nkatwe usanga no kwiteganyiriza cyangwa ku buryo bwo kwirinda ko twazahura n'ingorane kwishyura n'ubwisungane mu kwivuza ariyo mituweli yego ku gihingwa rero naho mushobora kuko mushobora kuba mwakoze ibyo byose mwagabuye mwakurikiranye ariko bishobora no kurwara cyane ko wanabikomojeho ko mwavuye hanze kubera ama virusi yego muri greenhouse ntabwo urwaye bishobora kugeramo urakoze cyane ubundi greenhouse uvuze kuva hanze guhinga hanze no kugeranya guhinga hanze na greenhouse bitandukanye n'undi kugiranye no kugendanye n'uburwayi muri greenhouse yego bishobora kurwara ariko ni gake iyo wubahirije ibisabwa byose ni gakeya uburwayi buzamo kwirinda muri greenhouse bitangira mbere wabona ko tugiye kwinjiramo twabanje gukandagira mu muti ni ukwirinda twambaye kote ry'umweru twisize umuti sanitizer cyangwa se umuti ushobora kwica ubukoko buri ku ntoki zacu ku mibiri yacu nabwo no kwirinda ubwo iyo wirinze gutyo uba ufite amahirwe menshi ku burwayi buzagabanuka cyangwa se n'ubusimba ikindi ntabwo duterera iyo ngiyo ngo ibyo ngibyo byabaye gusa birahagije dushyiramo n'imitego ishobora kudufasha kureba niba ubwo burwayi bwajemo cyangwa ubwo busimba bwajemo tukamenya ubwo busimba bungana iki buri kwiyongera gute kugira ngo tumenye ngo turarwana n'ubuhe burwayi cyangwa turikurwana n'ubuhe busimba ubwo rero ikindi ariko ntabwo duterera iyo ngiyo gusa tugira n'uburyo bwo kurinda tukavuga ngo hakaba ari umuti nibura nka rimwe mu kwezi
ukuvuga ngo turakingiye tugakingira kugira ngo ubwo burwayi bwe kuzazamo ariko none dutera umuti kigero cyemewe kandi umuti wemewe ukoreshwa hanyuma iyo ubwo burwayi bwajemo babigenda bite yes uburwayi bujemo ubundi buri munsi duhora tugenzura tugenzura kugira ngo ntabwo ari kwakunda ugenda ngo uhinge umurima wawe wigende uzaga ukasheze icyumwe cyangwa imwe bibiri buri munsi umukozi agomba kugenzura niba nta kibazo cyajemo kugira ngo nikinazamo tugitangire cyangwa tugikumire hakiri kare niba bwajemo burwayi bwajemo tumenye mu buhe burwayi cyo ni icyambere tumaze kumenya ubwo burwayi tukareba mu muri stock yacu n'uhe muti dufite ushobora guhangana n'ubwo burwayi tukabutera iyo ntawe dufite niyumvikana duhita tujya kugura byihuse yego hanyuma twabonye uko urusenda rushobora kwitabwaho n'umusaruro ndetse uranagaragara kuri ubu ngubu uru rwahinze rwatewe ryari murakoze cyane urusenda rwatewe ku itariki 16 z'ukwa mbere uyu mwaka turimo bivuze ngo mwatangiye gusarura eh twatangiye gusarura n'ejo twarasaruye rwose umusaruro mwiza cyane ubundi dusoma rimwe mu cyumweru buri kimwe tuba twasarura kandi turateganya nibura uzasoma nk'amezi nk'umunani kuva mutangiye gusoroma musoroma amezi umunani hagati y'amezi atatu n'amezi umunani tugisa n'amezi umunani hejuru yawo twakomeza ariko umusaruro watangiye kugenda ugabanuka yego tuba tureba bitagifite inyungu bitakiduha inyungu umusaruro nko ku giti cy'urusenda uhagaze gute mu baramuti bakoze cyane ubundi ubu ni sezoni ahita ko ari igihembwe cya gatatu duhinga urusenda muri greenhouse kuri sezo yashize urusenda twaranduye twatwa ku kilo 18 ku giti kimwe ku giti kimwe totali uyu musaruro wose wavuye ku giti yego ubu rero n'ubu ngubu turateganya hagati y'ibiro 18 na 20 kuko buri mwaka cyangwa buri sezo tugenda twihuguraho cyangwa twiyungura niki tutakoze neza ubushize tukagikora ubu ngubu kugira ngo icyo tuba duganije ngo tuzamure umusaruro ku giti cyangwa ku buso butoya yego hanyuma ukurikije uwo musaruro mubona hano kuri icyo giti ubugera ugeranye n'umusaruro uboneka ku muhinzi wahinze hanze biragoye ni indege n'ishu neza rwose ni indege n'ingofani biragoye hanze nababwiye ibibazo bibamo ariko wenda tuvuge wenda hanze byeze neza ndakeka utarenze ibiro bibiri cyangwa ikiro kimwe ku giti kimwe ntabwo pe biragoye ariko twebwe rwose ibyo 18 tubibona neza nta kibazo Shuti mukunzi mugenyeshuri turi kuganira n'ubundi cyangwa turi kumwe mu ishuri ryacu turacyari kwigira hamwe ku buhinzi bw'urusenda twabonye ku buhinzi bw'urusenda muri greenhouse ari uburyo bwiza bwo kwirinda indwara ndetse n'uburyo bufasha mu kongera umusaruro ariko kandi twanabonye ko ikintu yagarutseho cyane harimo kongera intera bagiye bakoresha mu gutera urusenda twabibonye kugira ngo birinde ko rucucikana ari byo bitanga umusaruro ndetse biranagaragaraho tukatumenyereye mu mirima aho urusenda rumba ndusumba ariko kuri ubu ngubu navuga ngo ndi mu ishyamba ry'urusenda ushobora kuba umuhinzi ashobora kuruhinga ukora unakora ntabwo ari ugukora gusa ariko bivuze ko binongera n'umusaruro turacyari kuganira ariko kandi hari amakosa abahinzi b'urusenda bakunda gukora se ayo makosa yaba ari ayahe birashoboka ko yakwirindwa n'undi turacyari kuganira na agoronome arakomeza dufashe kudusobanurira kuri ibyo byose ubwo ndavuga ni ku makosa abahinzi dukora ndetse mu buryo yakwiye ikiganiro cyo kiracyari Tera Intambwe Muhinzi Mworozi ngende cyari Erika Jeje wowe ukomeze ukabana natwe dukomeze tubane hari amakosa menshi abahinzi b'urusenda bakora icya mbere gukoresha imbuto mbi ubundi ibintu byose bitangira ku ntangiro gukoresha imbuto mbi umuntu akagenda akagera wenda nko mu murima w'umuntu atufite urusenda rwiza ati mpaho rwo kurya cyangwa se mpaho ikiho aha ngatahana imbuto ugatahana imbuto wagenda ngo byita ngo ni ukunyanyura sinzi uko byita ukikorera imbuto ntubizi neza icyo giti uvanye ubwo urusenda niba cyarigeze kurwara kuko harimo uburwayi buba bwihishe yego watera imbuto zawe zikapfa ubu ni bwo burwayi bwa niryo kosa rya mbere ikosa rya kabiri ese uwo murama cyangwa se uwo murama niba unawuguze ahantu hizewe wawuteguye ute gutegura imbuto nawe ugasanga nta pipinyeri afite nziza arapfa guhumbika aho abonye wenda aho ahumbitse ni hafi y'ibindi bintu bisa n'insenda biri mu muryango umwe ku buryo ashobora kuvana urugemwe muri pipinyeri cyangwa aho yateguriye ukajyana uburwayi icyo ni icya kabiri icya gatatu uko arurera akagenda agatera iyo ngiyo ntamenye kumenya izo ndwara ni izihe ndwara mbi ni ubuhe busimba bubi harimo ubusimba bukwirakwiza amavirusi ntabashe kubumenya ku buryo bushobora kuzamo
cyangwa ukava ku muturanyi bukazana virusi nawe bukamuzanira virusi nayo makosa ahambaye ubunda kenshi abahinzi bakunze gukora hanyuma ku kindi kintu urusenda rwo tujye tubona hanze kenshi usanga rusasiye ako muri greenhouse ntimusasira kubereke urakoze cyane gusasira hari impamvu nyinshi kubereke umuntu asasira hanze umuntu asasira hari impamvu ebyiri cyangwa eshatu ya mbere no kugira ngo ubuhehere bugume imvura ninagwa amazi atindemo ndyuhira atindemo cyangwa imvura ninagwa ubutaka bwawe uburindi isuri amazi bitonyaga bye gutarutse itaka cyangwa isuri ye gucamo muri greenhouse yo nta mpamvu yo gusasira kubera ko cyambi nta mvura igwamo icya kabiri twebwe tuhira dufite drip line ubuhehere bundi burimo nta kibazo nta suri nta buhehere nta mvura urumva ko twebwe muri greenhouse nta mpamvu aya mafaranga yo gusasira bose nta ayo ntabwo twebwe turera yego kukijyanye no kuhira rero mumenya gute ko igihingwa gikeneye amazi muhira ese ni ku munsi mumenya gute ko amazi atabaye menshi uko nabyo ashobora kuba menshi akaba yagira ingaruka ku gihingwa urakoze cyane rimwe na rimwe bijya bigorana kumenya ngo umuhinzi cyangwa se umuntu uri mu buhinzi arakoresha amazi angana gute cyangwa aruhira ryari ariko twebwe hano muri sunripe dufite ibikoresho ndaza kubibereka bidufasha kureba niba mu butaka koko harimo amazi ahagije twasanga adahagije tukongeramo twasanga ahagije ntitugera dushyiramo ariko ibyo bikoresho bitari byanaza umuhinzi ubwe aritegereza akareba mu butaka ushobora gucukura ukareba mu butaka niba hahehereye harimo amazi wasanga atarimo ukongeramo ikindi bihingwa bireba ukareba ese ibihingwa byanjye biri gushaka kurabirana ngo ni ikimenyetso kikwereka ko amazi ari makeya ukaba wakongeramo amazi nubwo buryo ubundi ariko mu buryo busanzwe hano dushobora kugira nka rimwe twose dusoza rero nicyo ushobora kubwira umuhinzi ubutumwa ugenera abahinzi b'urusenda murakoze cyane ubutumwa bwa mbere ugomba kugenera abahinzi b'urusenda cyane cyane rwa habanero kuko nirwo ubundi akenshi rukunda kugira ibibazo icya mbere barebe imbuto nziza bashake imbuto nziza be gupfa kugura imbuto aho babonye icyo ni icya mbere icya kabiri nibo hanze byatangiye kwanga kuruhinga hanze bibaye kuko hanze hari ibibazo byinshi bajye muri greenhouse kuko abavuga ngo greenhouse irahenda yego irahenze ariko amafaranga urayagaruza ikindi bite ku bihingwa byabo bashaka abantu inzobere babimenyereye babaza amakuru babaza RBM uvuga ko ikintu cyambi ari amakuru ikintu cyambi ni amakuru bashaka amakuru ikindi kandi bajye bamenya no kurwanya uburwayi n'ubusimba bakoresha iyo mitego irahari navuga nk'indwara mbi cyane ya virusi bita PVY potato virus Greek baba bafite uburyo babasha gukontrola shuti mukunzi wa televiziyo Rwanda by'umwihariko mukunzi w'ikiganiro Tera Intambwe Muhinzi twabanye kuri uyu munsi ndizera ntashidikanya ko isomo ry'uyu munsi ryari ingirakamaro kuri uyu munsi twari mu ifamu cyangwa se mu murima aho twaganiraga ku buhinzi bw'urusenda twaganiye ku buhinzi bw'urusenda ni piripiri cyangwa se habanero twabonye ko ari urusenda ruhinzwe mu buryo butamenyerewe aho ruhinzwe muri greenhouse twagiye dukora ibiganiro ku buhinzi bwarwo ariko by'umwihariko twakoreraga ku butaka cyangwa se ahantu hafunguye hanze ariko kuri uyu munsi twabonye ko ari muri greenhouse twabonye itandukaniro ryabyo cyane cyane ku kijyanye no kongera umusaruro twabonye ko ubuhinzi bukorewe muri greenhouse n'ubuhinzi bw'urusenda nk'uko nabikubwiye butanga umusaruro ariko kandi twanabonye ko uko umuhinzi agenda yiga ari nako agenda arushaho kongera ubumenyi gutangira twabonye ko batangiye nabo ku ntera aho ku mutaba bakoreshaga ingemwe ebyiri kuko bagenda bazigabanya ndetse bikagenda byongera umusaruro aho kuri benshi dushobora kwibwira ko bishobora kugabanya umusaruro ariko kandi yanasoreje ku kintu cy'ingenzi cyiza cyane kijyanye n'amakuru ikintu cya mbere turavuga ngo ni amakuru n'umuntu ugiye mu buhinzi rero asabwa amakuru akiga akitegura akasura abandi akamenya uko abandi bikorwa kugira ngo uko ibyo azajyamo azabijyemo yaragabanyije ibihombo cyangwa se amahirwe menshi yo kuba yahura n'igihombo reka ngushimire twabanye naho uje dusoza ufite aho uzaze kare kugira ngo tubane mu ishuri ryacu ikiganiro cya Tera Intambwe Muhinzi Mworozi ngena Eric Ajeje bye bye komeza kurondera gahunda za televiziyo yawe televiziyo y'u Rwanda.